Bikumariye icyo utarahaye amakuru abo bireba? Exactly. Nibyo, kuba ubizi biri mu nshingano zawe, ukwiye kubikurikirana, ariko kuba ufite ayo makuru wenyine bimaze iki? Bimaze iki? Twakira abantu. Baramutse neza. Hello? Waramutse. Yego. Ari muhegwa, mwaramutse. Bwakeye. Bwakeye neza, nta kibazo. Noneho nitwa Bosco muri Susa. Ku kiganiro turiho, murakoze, cy'umuti ukwiye. Turi kureba ibibazo byananiranye, bimaze igihe hirya no hino bidakemuka, bahora babizeza ko bizakemuka. Cyane, ngewe ndavuga kuri WASAC. Nako kuri REG. REG ku kibazo cy'umuriro, umuriro ufite imbaraga nkeya. Icyo nacyo kimaze igihe, ndakizi. Kimaze igihe kinini, nka hano muri Susa ntabwo tukireba amakuru. Icyo ntacyo nzi ko Nanjye iwanjye, umva. Icyo ntacyo nzi ko kivuga. Umva nkorohereze. Ntacyo nza kukivugaho. Umva nkorohereze nyine. Hari ufite imbaraga muri iki gitondo. Umva. Nta Umva nkorohereze nanjye. Nanjye iwanjye sindi umunyamakuru wa RBA. Iyo saa 2 zigeze ndi mu rugo, amakuru nyareba kuri telefone nkoresheje application ya RBA, kandi mfite televiziyo iwanjye naguze yo kureberaho amakuru. Nanjye icyo kibazo cy'umuriro kirahari, kandi REG narebabwiye n'abaturage barebabwiye. Njye na Piyo batwijeje ko bazaza no kudusura bakareba ikibazo kiri aho dutuye, ariko ntabwo ari ikibazo cy'aho dutuye twenyine. Urakoze cyane, urakoze. Hano. Yego. Nibaza kubasura bazaze no muri Yego. None baza kudusura, baraje. Yego. Murakoze cyane. Ibya REG byo ni agahomamunwa. Ariko sha, ariko reka nze nkubwire. Kimbabaza sha. Oya, jyewe ahubwo byarantunguye ejo bundi, sinagiraga n'ibibazo byo kuvuga ngo ni ugucomeka radiyo. Ubu ntabwo nshobora gucuranga radiyo saa 1 z'ijoro. Nakubwiye, ampuri yanjye ntabwo mperuka kuyumva. Bibaho, ntabwo ushobora. Narangiza ngo ntuye mu mujyi. Sha, bizagorana. Mu mujyi, ariko cyagiye navuganye na manager wa REG hano. Ntiyatubwiye ngo araza kuba wenda wenda ntiyatubwira ngo arohereza itsinda riza kureba aho dutuye ikibazo gihari. Navuganye na manager. Sivuze ngo araza, ngo ndaguhamagara Piyo rwose ngo Ariko yampamagaye saa 11 z'umugoroba. Nari naje aha ngaha mu kazi, ndimo gutegura amakuru. Haciye iminota 40 ndamuhamagara kugira ngo mubaze, nayifata. Ariko yari yampamagaye pe. Ubwo ashobora kuba wenda yarahageze akagenda, ariko si ukuhagera gusa, ahubwo bo wenda nk'uko yabisobanuye, nabo bashobora kuba bafite ikibazo gikomeye kirimo kuvuga ngo ni ugusimbuza imiyoboro ahangaha mu mujyi ishaje, urumva, y'igihe kirekire. Ariko igihe yari yatanze ngo mu mezi 3, amezi 4, progress yabyo nicyo ubona ko nyine kitarakunda. Urebye igihe yari yatubwiye ko bizakemukira n'igihe gishize Yes, nicyo byakabaye kibazo. birimo gutanga umusaruro, même na bya bindi abaturage bo bahora bavuga muri Kimonyi na Muko by'amapoto ashaje. Eh? Kandi narumvise ngo insinga zishobora kuba zarabonetse. Abantu bavuga ngo hari ibibazo by'insinga hirya no hino. Makuru mfite ni uko ngo insinga zishobora kuba zarabonetse. Zarabonetse. Mbe niyo makuru numva mfite. Waramutse neza. Haramutse. Komera, komera. Amahoro y'Imana nabane nawe. Namwe. Twese Namwe. hamwe. Muravugana na Damiyani. Yego. Yego. Damien. Mperereye ku Gitesanyi. Nk'uko bisanzwe mwavuze ngo ni ibibazo bitakemutse bimaze igihe, hari ikibazo kimaze imyaka n'imyandiko, niko nabivuga. Nakibajije abadepite baje iwacu. Ni Cya ikibazo koperative kimeze yanyu. gute? Cya koperative. Naje gusa ku ntara, babayobozi b'intara bagiye bahinduranya bose, nta butakizinira bandike, ariko ayo bintu bijyanye n'ubuzima gatozi byagenze bite? Ariko se koperative ubundi ni gute Bavuga bati yimwa? byarahagaze, wenda bavuga bati byarahagaze, ntabwo bikibaho. Oya. None se Oya, koperative irakora? Koperative Irakora, nyinshi zirashingwa, zihabwa n'ubuzima gatozi, urumva? Ariko hari n'izo, urabizi, mu minsi yashize twabaruraga koperative zisaga 11,000. Ejo bundi mu cyumweru gishize hatangizwa icyumweru cyahariwe amakoperative, byatangajwe ko hari koperative zisaga 5000 zambuwe ubuzima gatozi kubera ko zasanzwe Hari uburyo zikoramo. Ndashaka kugira ngo nkubaze, kandi ibyo nkubaze ari byo nsubiza, Damien. Okay. Impamvu koperative yanyu idahabwa ubuzima gatozi bababwira ni iyihe? Okay, nicyo cya nanjye nashakaga kubaza nyine ntayo. Oya, ntabwo Oya. ntabwo ukitubaza. Oya, wikitubaza ahubwo Ntitukizi. ko kimaze imyaka myinshi, ni ukubera iki? Icyo bababwira- Ibyo ari byose uduhe uko impamvu bababwira. Impamvu bababwira ni iyihe iyo Impamvu bababwira? ndi bubya nanjye nibyo ndi kuvuga, ni nta mpamvu nzi, kuko ntari koperative yanjye gusa, ni koperative nyinshi zose, kuko hari Ariko koperative uyibamo. zireze. Ariko uyibamo. Damien, uyibamo iyo Iyo koperative. mpamvu. Mbwira None se iyo mugiye kwaka ubuzima gatozi, iyo mugiye kwaka ubuzima gatozi bababwira ko impamvu batabahaye ari iyi. Babasubiza ngo iki? Impamvu ya mbere yenda iyo ngiye kuntuza imuhanga banajanye ibitabo baravuga ngo ntegereze. Subiyeyo barambwira ngo byarahindutse ngo iby'ibitabo nto bakibikoresha ni bakoreshaga ntuza kuri email, barambwira ngo ngure flash nayo ndayigura igitabo ngishiraho. None nayo barambwira ngo baravuga ngo ubuzima gatozi ngo nukureba abantu babishinzwe babihuguwe. Njya kwa Jado umwe ukoreraga mu Kidaho, ukumva ngeze mu Kidaho nawe agiye kubikora baravuga ngo babihagaritse. Ariko reka nkorohereze. Oya ibyo uri kuvuga ni muri procedure z'ukwezi kumwe kandi uravuze ko bimaze imyaka myinshi. Reka tumworohereze, reka tukorohereze. Akarere ka Burera gafite umukozi ushinzwe amakoperative wihemberwa yitwa Ntuze Kasanamu. Wamugezeho ikibazo cya inshuro nyinshi nawe igitabo cyanjye aragifite, ntabwo namujyana ibitabo 9 ahubwo birimo n'abanyonzi n'iby'abanyonzi bo mu Rugarama. Akubwira ko impamvu batarimo kuba koperative yanyu ubuzima gatozi ari iyihe? Kubyana n'ubu ntabwo tuzi impamvu ngo batubwire impamvu ifatika tubimenye. Reka rero tubiganireho, iki kibazo kivuze igihe kirekire, urumva? Nutuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Burera barimo kukumva rwose. Muri iki cyumweru uzajyeyo ujye kureba umukozi, urumva? Natagukemura ikibazo ushake meya wa Burera Madamu Sorine. Kuwa mbere uzongeye kuduhamagara kuri radiyo utubwira ngo ikibazo cyawe bagufashije iki, n'ibisubizo bakuhaye, impamvu batumye bakubwiye ko zitarimo gutuma iyo koperative ikunda ni izihe, arizo uzatubwira. Murakoze cyane, itike turayifite, koperative irayifite. Uzajye kureba umukozi wo mu karere muri kino cyumweru. Nagiye yarega ntabwo nese bose ko nyinumva Damian uzajye kumubaza impamvu gusa. Iki cyumweru bijyemo ubuyobozi bw'akarere burimo kukumva n'uwo mukozi, hanyuma akubwira impamvu arizo uzaza utubwire, cyangwa se iyo koperative niba nta mpamvu zituma idahabwa ubuzima gatozi bayibuhe. Sawa, murakoze cyane. Noneho ikindi abaturage bari tuhagararanye kuko turi kuja ku ishyamba mu kazi, bari kuvuga ngo hari ikigo mwasomye ariko nta bacumvise neza, nta bacumvise mwakivuze neza, ikigo cy'amashuri mwasomye ntabwo bacyumvise neza. Bagisomye uburyo ntibacumva, ntibarabikucumva mu murenge wa Gahunga neza. Amasunzu se ntabwo kizi niba uba mu Gahunga, ikigo ngo giherereye mu murenge wa muri Rugarama ariko ndahegereye. Masunzu ntabwo kizi bacitiranyije hari niba ari Musanzu, ariko ko ikigo twegereye ni Musanzu. Ni Musanzu, yego. Ni Musanzu, ni Musanzu kuko n'abanyeshuri cy'amashuri cya Musanzu. Abanyeshuri ntabwo bariye koko aho ngaho muri Musanzu. Ntabwo bariye nanjye ndihonderera amafite umwana ntabwo. Mwese ko mutaduhaye amakuru kugiye. Cyatangira ntabwo bigeze. Kuki mutaduhaye amakuru kugiye? Ikigo kigira directeur. Arahari hakaba na préfet des études na préfet de discipline. Arahari bo. Animateur na animatrice na intendant. Ni primaire nanjye icyo byo mbizo ntabwo tucaga impande mbizo nanjye ndihonderera ndaharera ntabwo bigeze batya ku kigo cy'amashuri bagize ngo ni hose nje nari kari hose aho ku kigo cy'amashuri cya Musanzu cyangwa baratetse ibiryo byo kumara igihembwe babimara mbere. Ahari wasanga natwe ariko bazabasobanurira ababyeyi niwe byabana abana baje kuko ariko n'ubuyobozi bazadusobanurira niturebe inama. Nje nzi ko ari ku bigo byose ko batigeze barya, ariko bari kuvuga ngo ku bindi bigo baratekaga nka Karangara n'ahandi, ariko nanjye niko abaturage bari kubimbwira rwose ntabwo bigeze bajya ko nanjye ndaharere. Sawa ni Musanzu, yego, ni ikigo cy'amashuri cya Musanzu. Ariko rwasanga ababyeyi n'abarimo kuvanga abana ntibari ari babandi badatanga 975 batatanze kabisa, igihembwe kikaba gishize amafaranga 900 nawe ukaba urimo bavuga ngo abana ntibariye abantu na 940 y'abanani. Ubu ni umubyeyi umariye iki umwana udashobora no kumwishyura amafaranga 900? Aramutse neza. Aramutse papa. Bise bivaho birashobora kuba bicitse. Uyati mwaramutse Muhirwe na Purity Ishimwe Focus Gacaca Gasakuza, murakoze ku kiganiro cyiza cy'ibibazo byananiranye. Ati natwe twifuzaga ko abari gukora imiyoboro y'amazi babyihutisha tukabona amazi. Muri Gacaca. Ngo ni Gacaca. Mazi ya Gacaca se azagerayo bwana wibaca intege. Mwaramutse. Mwaramutse. Yego. Nyarutse hutisha ufite amasegonda 50. Nijenze mu Kivuruga. Ese turebye rwose Natwe ni amahoro, kuko ejo hari abantu baturutse mu makoperative batuganiriza ku bijyanye n'inguzanyo mu rwego rwo kwiteza imbere. Ushobora kuba wari bwo urimo gukanguka. Ntabwo ibintu ashobora kuba ageze ngo tuganira ku ngingo ngo y'amakoperative. Mwajye muhamagara mwabanje kumva ibyo abantu barimo kuvugaho koko. Mu baturage buracya gikanguka agahita ahamagara kuri radiyo, ugomba no gusobanuka. Uyu ati Pionari ati birababaza gusanga abaturage bahora bizezwa ibyo batazakorerwa, ati biba bibabaje, ati abayobozi nk'abo bajye bisubiraho, ati mugire igitondo cyiza hano gushakira turabakunda. Ariko se ubu hari umuyobozi usijya mu baturage akavuga ibintu atazakora? Ameze nk'umuntu urimo kwiyamamaza, ameze nk'abandi. Hari umunyamakuru wacu ugeze kugera n'umuyobozi hano muri Musanze, reka ndeke kuhavuga nzahavumba, bagezeyo abemerera ibintu abaturage barangije ntibabibona, nabakora inkuru abaturage barimo gutanga amashyi bishimye rwose. Asuye yagiye gukora inkuru bata amashyi twumvise muri ya nkuru zayagarure, kuko ibyo twijejwe cyagiye ntitwigeze tubihabwa cyane. Amashyi twumvise muri ya nkuru twatanze muri ya nkuru zayagarure.